ikaze mu kiganiro cyacu cyo munsi bisanzwe n'umunyamakuru wanyu Diane ku buhanga by'ibyuma ari byo technicien uri kuri kamera ni Modagiri Fabien. Kuri uno munsi twifuje kugarura umuyobozi wa Good Samaritan musanzwe mumubona mu biganiro byinshi ariko kuri uno munsi nta kiganiro kirenze gihari ahubwo ari amakuru mashasha meza yifuje gusangiza abandi ari abafana ari abandi bakurikirana ibiganiro byacu kwisi. Reka dukomeze tubifuriza amahoro y'Imana abari mu bihe byiza cyangwa bibi, Imana ikomeze ibane namwe kandi tubifuriza ibyiza buri gihe. Ni kuri televiziyo zacu za Good Samaritan cyangwa ministry yitwa Good Samaritan Ministry in Africa. Kuri uno munsi reka twifuze kubaha amakuru meza cyane, niyo mpamvu twazanye umuyobozi wacu. Reka tumuhe ikaze atangire twibwira wenda ari bashosha baje ababwira amazina ye kugira ngo dukomeze. Tumuhe ikaze. Arakoze cyane umunyamakuru wacu Diane kuduha ikaze n'ubundi kuri radio yacu ya Good Samaritan. Kuko bivuze rero amazina nitwa Alexis, nda muhuza bikorwa wungirije umuryango wa Good Samaritan cyangwa se bakunda kwita Vice Coordinator. Twishimira rero kubana namwe kuri uyu munsi kuko bivuze rero hari amakuru twenda kubagezaho ajana n'umuryango wacu wa Good Samaritan. Murakoze cyane. Arakoze cyane abantu bakwibaza ati ngo na yahe makuru agiye kutugezaho kuri uno munsi. Amakuru dufite ni igiterane, dufite igiterane kiri ku itariki 18 nibyo tugomba ngo adusobanure kuri make anagire n'icyo abwira abantu bose muri rusange. Reka tumikaze aduha ayo makuru. Arakoze cyane kuko umunyamakuru Diane yabivuze mu by'ukuri uyu munsi twifuje kubana namwe tugira ngo tubageze amakuru y'igiterane yaravuye kubabwira. Good Samaritan rero n'umuryango wivuga butumwa kuko dusanzwe tubibasobanurira, ariko kandi ufite mu intego nyinshi muri byo vuga butumwa hagiye habamo amavole menshi atandukanye. Bimwe muri byo cyane cyane dufasha imfubyi n'abapfakazi nk'uko mubizi, akenshi tugenda tubigarukaho kandi ndabizi ko abantu benshi babizi. Hanyuma rero murabizi ko duhaye dusoza umwaka. Muri uko gusoza umwaka rero twateguye igiterane kugira ngo dufatanye twebwe twese abanyamuryango n'abandi batumirwa bose twatumiye tugira ngo tubasangize gushima Imana ku by'Imana yagiye idufasha muri uyu mwaka wose ushize, cyane cyane kuri ibyo bikorwa nari mvuze byo kureba abatishoboye, gufasha imfubyi n'abapfakazi ndetse nabo bakunda kwita abana mu muhanda. Hanyuma rero icyo giterane intego cyangwa se insanganyamatsiko yacu no gushima Imana. Gushima Imana mu by'ukuri ku by'Imana yagiye idufasha bikomeye twagiye tugeraho uyu mwaka, ariko kandi tunagerageza gusenga Imana kugira ngo tuyiragize uyu mwaka tugiye gutangira. Kigeretse kuri ibyo nanone kandi kuko bisanzwe mu ntego zacu, uwo munsi tuzongera dufashe abapfakazi ko twabiteganije muri uyu mwaka ari nabo bazasozera uyu mwaka. Murakoze cyane. Arakoze cyane. Nicyo giterane ari kubibutsa kizabera muri Wade ku itariki 18. Hari benshi bakwibaza ngo bazaza gusa ari uguterana cyangwa nabo hari inkunga yabo cyane mukeneyemo cyane kugira ngo dufatikanye abo bana tuzabagezeho ibikorwa byiza. Arakoze cyane mu by'ukuri kuko yarabivuze cyane cyane inkunga dukeneye n'ubwitabire bwanyu. Ubwitabire bw'abantu dukeneye ko tuzabana muri ico giterane kizaba ari igiterane cyiza. Tuzaramya Imana, tuzahimbaza Imana, tuzumva ijambo ry'Imana kubera ko kuko mwabibonye turi kumwe n'abakozi b'Imana bakomeye kandi beza musanzwe muzi hano mu gihugu cyacu cya Kenya, barimo Reverend Jean Paul akorera umurimo w'Imana mu itorero rya Shaddai Kayole. Nanone kandi turi kumwe n'umushumba w'itorero rya Wadi n'abarimvyi batandukanye n'abanyamuryango ba Good Samaritan. Hanyuma mu by'ukuri cyane cyane icyo twifuza nuko abantu bazitabira icyo giterane, yaba abatuye muri Kasarani, abatuye Kayole, Umoja, Kitengera, Longayi, cyane cyane abatuye mu karere ka Gidurayi. Ndabizi ko hari n'abatorero menshi, hariho za ministeri zitandukanye, ndagira ngo rwose tubararikire kuzabana natwe. Inkunga dukeneye cyane, dukeneye presence yaho. Murakoze cyane.
arakoze cyane, reka nanjye mbatumire ku ruhare rw'umunyamakuru wacu wa Good Samaritan. Ni igiterane kizaba ku itariki 18 mu kwezi kwa 12 uyu mwaka nyine dusoza. Hazaba ari abantu batandukanye, abashumba bacu barahari. Hariho Revera Gira Bakunzi, hariho Revera Alexi, hariho n'abandi benshi bagiye batumira. Hariho Revera Mirungu Jean Paul, hariho n'amakorari, hariho Salvation, zose korari zabo ziba muri Ward. Reka tubahe ikaze muzaze mubane natwe. Hazaba hari ibihe byiza, gusangira, kumva ijambo ry'Imana, gutangira iyo support izaba ihari ya Good Samaritan. Mbese azaba ari ibihe byiza, aho waba uri hose tuguhaye ikaze uzazubane natwe. Hari abantu bari kwibaza ati icyo giterane nta bandi bo hanze bazava wenda nko mu Rwanda bazaba baje muri icyo giterane n'aba gusa cyangwa? Arakoze cyane, nta bandi bazova hanze. Ni igiterane cy'abaturage basanzwe batuye muri Nairobi, ariko undi wese ushobora kuba ari aha avuye mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa Ubugande cyangwa se Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Australia, Canada, uwaba ari hano muri kino gihugu rwose nawe ahawe ikaze rwose kugira ngo tuzabane, kandi ndizera ko bizaba ari byiza rwose. Ndagira ngo nkangure umuntu wese twumva kuzaba muri icyo giterane. Ndakangura abantu bose rwose uhereye ku banyamuryango bacu ko twese hatazabura n'umwe kugira ngo tuzahabe kandi tunahabereye igihe. Hanyuma rero n'abaturage bose bari muri Nairobi turabakangura kuba muri icyo giterane, kuko kizaba ari cyiza, kuko umunyamakuru abivuze cyo kuramya Imana, kuyihimbaza no kumva ijambo ry'Imana. Cyane cyane hazaba harimo n'icyo gikorwa cyo gufasha abapfakazi. Ubwo rero mu by'ukuri turabatumiye kandi turabakunda. Iteka ryose iyo mutwitabye biratunezeza. Murakoze cyane. Ikibazo cya nyuma dusoza nta birebire turi bujemo, nk'uko ni ukubibutsa igiterane dufite ku itariki 18. Nabazana cyangwa nkabariza n'abandi, timu ya Good Samaritan cyangwa iyi ministry iba hano muri Kenya gusa cyangwa ari ahandi? Arakoze cyane. Umuryango wa Good Samaritan ni umuryango munini wagutse. Dufite ubuyobozi bwacu bukuru nk'uko mubizi. Umuyobozi wacu Bishop Jean de Dieu atuye mu gihugu cya Australia na Madame. Hanyuma abandi banyamuryango benshi urebye umubare munini uherereye hano muri Nairobi. Gusa ndabizi ko kubera ko abantu benshi bayikunda cyane cyane ibikorwa ikora, hari abenshi bagenda batubwira ko bashaka kuba abanyamuryango. Hari abo dufite mu Bugande, hari abo dufite mu Rwanda bumva bifuza gukorana natwe, ariko kubera ko hari intambwe niyo mpamvu tutabanye nabo. Ariko mu by'ukuri Good Samaritan ni umuryango wagutse ufite abanyamuryango benshi batandukanye, batari hano mu gihugu cya Kenya gusa, bari no mu bindi bihugu. Ariko cyane cyane hano muri Kenya urabona ko niho hari abantu benshi, niho hari navuga ngo hariho edikota y'umuryango wa Good Samaritan. Murakoze cyane. Arakoze cyane, reka dusoze tumushimira. Igikorwa cyo kwamamaza igiterane cyacu, nta kiganiro kinini turi bufite uno munsi. Reka dukomeze tubatumire muzaze ku bwinshi, kandi byiza biri imbere. Nibi hariho n'ibindi rero nimukaruhe kumva ubutumire bwacu. Tuzabatumira cyane cyane cyane, kandi muzabyumve munabyubahirize kuza, nk'uko ni ibyishimo kubabona, nk'uko nimwe imbaraga zacu, nimwe mutuma dukora cyane, nk'uko tuba tubona mudushigikiye. Reka ijambo rimwe ku muyobozi wacu dusoza, ashimira umuyobozi wacu mukuru n'abanyamuryango muri rusange ba Good Samaritan n'abandi bose dukorana. Arakoze cyane umunyamakuru wacu, niwe duheraho gushimira by'ukuri ku bwitange n'igikorwa cyiza akomeza gukora. Dushimira nanone n'uri kuri kamera Fabien. Dushimira cyane cyane umuyobozi wacu kuko abivuze, Bishop Jean de Dieu na Madame, ndetse dushimira n'abaterankunga bacu dukorana umunsi ku munsi ku bikorwa byinshi tugenda tugeraho, cyane cyane iyo bagenda babigiramo uruhare. Ndatekereza ko nibyo tuzakora kuri kiriya cyumweru aribo babigizemo uruhare. Ndagira ngo tubashimire rero mu by'ukuri. Dushimira n'abanyamuryango bacu ndetse na coordinateur wacu utabasha kuboneka uyu munsi, Reverend Gira Bakunzi. Tumushimire abanyamuryango bacu bose aho bari, tubashimire rwose ku bwitange bukomeye bagenda bakomeza kugaragaza mu bikorwa tugenda dukora buri munsi. Nongera kandi kubashishikariza ko uwo munsi twese tuzahabera icarimwe. Mana rero ibaho umugisha, ntabwo twareka kubifuriza umugisha umuryango wa Bishop, kubera ko mu by'ukuri batuba hafi teka ryose iyo dufite igikorwa tuba turi kumwe nabo.
ndetse n'abanyamuryango mwese. Murakoze cyane. Nanone ndagira ngo mbamenyeshe ko mu by'ukuri abatazaronka umwanya kubera impamvu zitandukanye bamwe se dore ko bashobora kuba bari mu mirimo itandukanye, ariko ndagira ngo mbabwire ko icyo gitaramo cyangwa icyo gikorwa kizaba kiri live, nanone muzabikurikirana kuri TV yacu ya Good Samaritan. Yaba abari muri Afrika cyangwa se n'abari hanze ya Afrika, turabashishikariza kuzaba bari online kuri uwo munsi kugira ngo mu by'ukuri bazakurikirane igikorwa cyacu. Murakoze cyane kuko dusanzwe tubigenza n'ubundi tuzayibagezaho kandi bizagenda neza. Imana ibahe umugisha.